Igitondo kiza kuri mwese mukurikiye BTA TV aho muherereye hose nizere yuko mukomeje kuvuga neza kuri uyu wa gatano waramutse karere. Mwese neza. Kuri uyu wa gatano nta kindi wongeye. Ntari kindi kintu wongera. Kiki. Kuri uyu wa gatano. Gusa tu akadomo. Ni kuri uyu wa gatano ni kwijuma twifuje kugira ijuma. Umwe mu minsi yawe. Io sono in giro con la Chani, non conta con la Mosi Vigima, Aspia Gusani Juma, non conta con la Tan Shira, we came, di Tacho, non conta con la Mosi, non conta con la Mosi, non niko gatano rero twitegura kujya muri weekend na ni iminota mike cyane tujye kwitegura weekend tukaryoherwa tukamera neza karira rero se waramututejo byaremeze bite ico byari sawa bihangana afite gakorora gake cyane ahubwo abadukurikiye bihangane yambanje kuri wowe yoje nta kibazo ngiye ndabizi Genda bizi na nihanganya. Urabizi yuko rero hari byo nabyo kafite akagibe kunaboka kuza gukora. Ya. Kandi nige bigera nka kibazo bigeze saa 3 uvuye muri studio. Muzima umva. Bituba muzima. Cyane. So bimeze bite rero ku munsi weje nakubona burimo kuvuga makuru y'imikino washwanya guja hano hose. Tavuganika rero burya z'amano. Kuki bwo muwa muvite z'amano mu kazi. Zigenda ziza gakega. Gahoro gahoro. Umunsi rero ni kwa gatano je ni weekend. Ejo ntwe turanga tuvuga ngo ni kwa mbere tuvuye ngo muri konje ngo y'iminsi ine tuvuye muri vacances muri vutuye muri petit vacances none wa gatano rarangiye byanze bikunze mu kimwe gitaho kwezi kurangiye kwa karindwi rero kuraba kurangiye ubundi keretse niba ari twebwe iyo wenda biba byihuta ariko iyo ufite ibintu ubu uri gukora umunsi ku munsi iminsi irihuta iyo ufite ariko hari abantu buriya nk'ikwezi kwatindi umuntu iyo adafite ikintu akora cyangwa se afite ikintu ashaka kwihutisha abona umunsi utagenda aravuga ati Imana yanjye hano hantu rwose nk'uko ukwezi kwa karindwi kugira iminsi 31 uriya munsi umwe abantu bubera nk'ukwezi ufite guteza ikibazo gikomeye cyane gusa iyo ufite ikintu ukora cyangwa ufite gahunda y'umunsi ugenderaho umunsi ku wundi biroroha hari ushitonye ugeze kumbwira ngo nta buzima bubi bubaho nko kubaho ubuzima udafite papasi ku munsi uvuge ngo ndabyuka noge wena nge muri sport mve muri sport ngiye gukora akazi k'isaha imwe ngaruke nge muri vire ntange wenda raporo iki niki hari umuntu ubyuka mu gitondo akabyuka masaha y'isaha ibyo byose akabimenya bwakeye aka saa 5 n'igice akamucyayi ugakoga akarya saa 6 saa 7 agashyiraho filime ikarangira nka saa 2 3 akongera kuryama oya abantu ubundi bameze gutyo ntabwo baryama kare gutyo nyine hari no baryamatinze kuburyo aryamatinze akanabyuka kuryamira kubyuka no ndatinze ariko kuryamira biracyaho ubundi ye iyo nta kintu ufite cyo gukora ariko nizera yuko kuryamira mberuka cyane nizera yuko iyo ufite papasi y'umunsu ufite kuvuga uti uyu munsu ndakora iki niki ndakora sport y'amasaha 2 ndasura abantu batatu kwa muganga cyangwa se ahandi hanasanzwe sana biracyaho yego sige byarise mu mibyizi se cyamuri weekend ndakubwira umuntu udafite akazi ariko umuntu wano udafite akazi kibazo ari ariko adafite na papasi y'umuse ngo ngo gusura n'abandi badafite akazi ufite kujya gusura n'abarwayi kwa muganga ariko ah ibyo bintu yego birashoboka cyane ati yewe sinzi ahantu abantu nkabo muziranye gutyo kwa nkurugi nuko wenda uyusuri mu kazi ejo uzinyonyere se hashwe abantu bagiye ariko abenshi ntabwo ari muri babandi badafite ibyo bakora nyine ndakubwira ndikukubwira wa muntu udafite akazi ntarakabona ku mpamvu runaka ariko n'umunsi we nta gahunda ye nta gahunda ibyo ahubwo se ikintu cyo navuga ko hari iyo umuntu abavuga ati nta kazi mfite ariko umunsi wanjye ubupanze gutyo kuva saa 12 kugera yo ndasaba neza ijoro ndabyuka ngiye muri sport urikumva niba muri sport wenda ndibuze kuzafasha wenda umuntu akazi ko mu rugo tujye ngo dutatu saa 9 ndaryama amasaha 2 saa 11 ndabyuka wenda byo gukureba wenda ahantu hera karaka kuko hari umuntu ndibuze kujya nkuko uvuga ati nzi gutwara moto ndajya kurabesha udusaha tubiri barimo ibyo bitanu nigendere cyangwa njye gusura abarwayi njye gusura famiye njye kugira gute ariko hari umuntu usanga nta kazi afite nta na gahunda y'umunsi isanzwe afite bamye kubinagora iyo abonye ka kazi kugira ngo afatishe ya gahunda y'umunsi biramugora bana nka soto byuka uvuga uti ndabyuka ngo bidasa 10 n'igice cyangwa saa 11 nagura kujya gusa adafite gahunda y'umunsi Ntabwo bishoboka gusa rero biba byiza ni kugira papa kugira gahunda y'umunsi ushobora kuba udafite gahunda y'iminsi itanu imbumbe ariko byibuze y'umunsi umwe igufasha icyo bita de rutine n'ubundi ibindi hari igihe gahunda wenda za nimugo zishobora guhinduka ariko ntizihinduke zose cyangwa se ntumenye icyo ugiye gukora
umunsi ku munsi nyirizina yego iyo rero bamaze gupanga umunsi wawe neza biragenda uyu munsi rero udufitiye iki mu makuru ari inkuru nyinshi cyane gusa ndabona ngo gasaba ari inkuru ubona kumva ituvuga ngo Jesu bakurikiye gusambanya ufite umuga bwo mu mutwe nk'iyo nkuru niya inkuru ita ukangarana ni muri gasabo murakurikira nk'icyo gute eh ni muri gasabo rwamagara rero imiryango 48 yabarokotse genocide itagira gahiba yashyikirijwe inzu zirimo ibikoresho byuzuye that's a really good news ibintu yaho ngaho ituvuga ati wow hanyuma mu muyandi makuru dufite ubundi turanyarukira rwamagana nanone aho kuri wa gatano ngo abatuye fumbwe bazabona amazi eh uyu munsi barayabacho cyakoze cyumweru cyangwa se mu minsi banza ari andari imisi yo kubona amazi eh nyine ushobora girango ko nahandi bemereye abantu ko mu kimwe kimwe abonye amazi eh turabateze eh bamagara no kuri wa gatano ubwo n'uyu munsi baraza kuza kubona amazi tuzanyuramo turebe nihe bari bubona amazi rse bamaze bafite ikibazo cy'amazi tukiri rero ku kibazo cy'amazi tuzaza kuza kureba bamwe mu baturage mu murenge wa Gahengeri baravuga ko bahangayikishijwe n'urugendo bakora bajya gushaka amazi meza inyagasambu mu murenge wa Fumbwe urumva rero ko ubonaho uraje umve ati barayabona mu cyumba ehe barasaba rero ko ubuyobozi bw'akarere bwagira icyo gukora bakabona amazi meza inyuma y'uko papa nuko papa yagiye Rulindo pinagerayo ni agiye Rulindo dusanga bavoma ibintu bitari amazi kandi yaravuze ngo ntabwo biri amazi amazi pe urumva wenda turaza kureba niba byibuze abo bandi bo bavoma n'amazi eh turaza kureba nabo niba hari icyo baba bavoma ubwo rero turaza kureba n'icyo ubuyobozi bubivugaho amafaranga ya mitiweli hari abo bizaba ngombwa ko yongerwa ibi ni ibitangazwa na minisitiri w'ubuzima azacuwambaye ku kintu bita mitiweli abantu ntabwo wenda mitiweli ntibazi wenda akamaro kayo bavuye tuba tuvuga ngo azacuwambaye hari n'abantu bagifite imbogamizi yo kumva ko agomba gutanga ibihumbi bitatu bya mitiweli ati singiye ko ndajya ndwara imyaka irashira iyindi ikaza impinduka abantu bakunda impinduka ziyongera buriya ntize bamwe kubona yaba ari igiceri kimwe ntabwo abantu babyumva kimwe urumva no kuvuga ngo rero umuntu azavuga ati na bitatu ndatanga iby'iki sindwara akaba navuga bati ngiye ntabwo nayabona hari ibintu abantu bagiye bakora imiryango imwe n'imwe ikabyara abana benshi batanu batandatu nta kibazo barindwi umunani icyenda icumi kubatangira mitiwere uri muri ya klasi yo gutanga ibihumbi bitatu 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 kuri buri muntu bakavuga ati reka ntafuna mbivamo waho cumi na babiri kubatangira bitatu nongereho nanjye na madame akavuga ati ayo ntayo ubundi aho niho abagabo benshi niho bamenyera ko babyaye abana benshi cyangwa bake mbere yumvaga avuga ati ni abana imaharera imana nzabona impa w'impaye byose tukabona hari mituweli z'abana ukavuga ati nk'umunani mbonye mituweli nyinshi nabona iza batanu hasigaye abandi barindwi njye na nyina ntabwo turimo none uwo muntu kuvuga ngo mitiweli izazamuka ntabwo wari ugasanga ntabwo ari muri ya klasi yo gufashwa ntabwo ari muri cya cyiciro cyo gufashwa ariko wenda ariko banza nko mu biturage bikiriho ibintu byo kubyara abana benshi ye birahari ariko wibuka ko dufite ntuza politiki kuvuga ngo kubyara bake tubaje kurera ariko ibyo ntabwo babyumva nabonye ari diferanse yo muri tanzania ho baravuga ati mubyare benshi Tanzania magufi arakubwira ati byara niti turashaka ngo dukeneye izindi mbaraga zigiye bashaka kwa upgrade ashaka kwa upgrading abura hari atabugira neza ikindi kandi muri Tanzania hari uwitwa guverineri w'umujyi wa Dar es Salaam witwa Makonda yagize gutya aravuga ati yamaze iminsi akijya ku buyobozi yakiriye ibirego by'abadamu batewe inda n'abagabo bakabihagara cyangwa badafasha abana babyaye avuga ati noneho buri muntu wese uzi yuko nuko avuga ngo buri muntu wese uzi yuko afite umugore amenye afite umugabo wamuteye inda akihakana umwana cyangwa ntamufashe aze ku mujyi wenda wa Kigali haje abantu nka miliyoni eshanu bikoze no abo icyo ashaka kwerekana ni iki n'abajya ariko batarabihakanye n'abajya ashaka kwerekana of course ariko baje ku nuko ikese we yakerensaga yari ikomeye ambwira ati ngiyewe mfite proof umwana nguyu umugabo nguyu uyu mugabo afite umugore cyangwa afite abagore babiri yarambwiye ngo ntabwo azi ntabwo tuziranye cyangwa arambwiye ngo ngiye nta kintu azamarira ngo sinyenyere twaryamye ariko abo bagabo baje bakorera iperereza basanga niko koko babateye ugati ugomba gufasha abo bagore bazabaho
batatu oya na hano bikoze wabona benshi cyane baba bahari baba bahari urumva rero ko amagufu na aravuga ati buriya mugomba kugira gute mugomba kubyara muko ikindi Tanzania bafite ikibazo abagore ni benshi benshi kurusha abagabo none n'abadamu babyara bibyara abakobwa gusa niyo mpamvu se umuvandimwe bamwajya hande eh amuvandimwe none amuvandimwe tetema n'impamvu ariko bana yanjye okay nyamagabe umwe ariko mu bibazo umuvunyi yasanganye abaturage muri nyamagabe ibibazo umuvunyi yasanze ibibazo bifitanye n'abayobozi yego ibibazo byinshi bifite abaturage bafite nibyo bifitanye n'abayobozi ariko n'ubundi n'uru barusigiye ikibazo kiba gihari n'umusaza mugenzi wawe umuyobozi akinjiramo agira ngo nyine kihagarare aho ngaho basanga niba hari ibyo atakemuye cyangwa se n'urubanza yasanze rurimwe umuyobozi ukabona ikibazo wemeye kuzanyisha cyangwa nemeye kuzakwishyura umuyobozi arabitindije ibyo sibyo nyivanye nawe oye tuvuge ahubwo wowe nsanze uri umuyobozi cyangwa uziranye n'umuyobozi eh baba abayobozi bajya cyangwa ugasanga case irimo umuyobozi baba yibuze bajye bagura amasaha nuko bigiye bimeze urumva rero kugenda ikibazo gikomeye cyane hanze y'u Rwanda rero nkuko warumaze kubikomozaho Magufuli yongeye asaba abaturage kubyara abana benshi bashoboka as much as possible rero n'umukuru w'igihugu cya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli basabye abaturage b'igihugu benshi bashoboka nta mubare rwango ariko ikibazo ni kimwe ntari abadafite ubushobozi none limit adafite ubwo kugira afite uburyo azabigenda niyo mara kugira ndase ababyaye benshi ugasanga haje ndi politique wenda iyo niye nagenda ehubwo nuzaza nawo zagendera muri iyo ngiyo mubyare bake bashoboka ubasanjwe njwe na ambasaderi wa Nigeria gukwirakwiza amatwara akaze ya kiislamu ni wuri wiyinyuriremo neza ni wowe uzi ayo ubasanjwe turatura amatwara se abakaze buretse ubasanjwe turatura kandi kuri umusilamu ari kuri ubwo rurambe ok bamwe abaturage rero batuye mu murenge wa Bushoki baravuga ko hari gahunda za leta zigenerwa abatishoboye zizazoherejwe n'umukuru w'igihugu ariko ntizibagireho bakaberwa irengero ryazo muri zo harimo gahunda ya VUP na Girinka Munyarwanda bagasaba ko byakurikiranwa aho bijya hari kuvuga ngo hari gahunda ya VUP cyangwa se gahunda ya Girinka uzabona iyo nka azanzaza n'ikiziriko muzabanzaza ne kiziriko n'ubu ngo bo bari mu bemerewe ariko nta ariko nta nyine amana neza babashyiraho atuma n'undi batabona bwa burenganzira bwabo ibi rero ndetse n'ibyo bitandukanye yitoze kuzo kubigarukaho yese hano tufite n'uwenda n'utundi tuntu muri twa tuntu njya nkubwira wenda kamwe muri two ndaza kubwira ukuntu umudokiteri wavumbuye yuko gukaraba intoki bishobora kuba kudakaraba intoki gukaraba intoki bishobora kurinda gukwirakwiza indwara yaje kuba yashyirwa muri ahantu muri institution nyine yishinzwe kureba abantu bafite ibibazo byo mu mutwe uvuze ko basanze ari umusazi bamubonyemo nk'umusazi none se okay abantu bantabonyaga bakaraba ntabwo bajyaga bakaraba intoki bumvaga nta kibazo izo jams se bari kuzaba ngo turaza kureba n'utundi ngutwo mu gusoza ikiganiro cyacu sawa reka rero tubanze twakire n'ubundi abafatanyabikorwa bacu umunsi ku wundi tumenye nabo ibyo baba badufitiye urabizi yuko expo igiye gutangira ejo bundi iminsi imyaka ishize dusigaje iminsi cumi expo ubundi yatangiye ku bantu bayitabira expo babona yuko already yanatangiye ikindi kandi tubabwire tunabateguza yuko expo nitangira izajya iba tuzadufata isaha imwe yo kuba turiyo live iyo ni isaha rero ya saa saba kugera ku isaha ya saa kumi ntabwo tuzaturiyo wenda tureba bimwe mu bantu babazaniye abanyarwanda ibintu bazaniye abanyarwanda abitabiriye ibintu gushe icyo babona nyine bashima kurushaho kubaho uri wawe nko mu rugo uteganya kuzajya ariko biba byiza iyo tukubwiye uko ari igihe ujya muri expo ukamara bafata nk'iminsi itatu yo kureba ibintu birimo utaramenya nyine ukazagaruka none uje bimwe bya window shopping nakubwiraga ejo twe tuzajya tubakorera window shopping tubereke ibintu bihari wowe uzi uvuga ati ngende kureba kirakira specifically nimba ari mu masafuriya nimba ari mu masahani nimba ari mu myenda tinagiye kugura kiriya kintu iherereye kuri standi n'iyi ni mu tente cyangwa ndetse ni hanze y'itente wowe ukajya direct abo bantu bashyashya baba bajemo kumurika ibikorwa bizi ko nabo baba bakeneye kumenyekanisha ibikorwa byabo cyane cyane nk'abanyamahanga ubu uzamubona rimwe mu murikagurisha ibiri ry'uyu mwaka uzamubona mu buryo butaha.
siga product ntawo tazisiga hari nabo zishira mbere ko expo irangira urumva rero ko tuzahabera iyo minsi yose ari nayo impamvu sporo izimurwa amasaha ikajya hejuru gatuya nibamba kuri saa 6 inshamake sporo igahita ikurikiraho none twega tukazaje tuzuza muri expo muri ya saha n'ubundi ya sporo ni minsi mike ya nibyumwe bibiri gusa ariko ntibyabuza sporo kuba ariko ntibyanabuza none na expo kugira ngo tugireyo ubwo tuzamanaginga nyine umwanya gutyo batazabira bakavuga bati noneho bya bintu byagenze bite reka twa tudutumikire rero abadutumiye tugaruka na BTN Morning Live tubibutsa yuko ikiganiro kiba kiri kuri YouTube channel yacu ariyo BTN TV Rwanda sho kugenda kwa kora subscribe ubundi kugibona amakuri ya yacu ya buri munsi ari ibiganiro Morning Live ariyo n'ibindi bitandukanye ndetse n'amakuri yacu aba acyuye cyane reka dutumike turagaruka mu kanya.